uwashakanye n'umugore ataramukwa azafata ibido bibiri by'urwagwa abijyane kwa nyirabukwe umukobwa nawe abijyane kwa nyirabukwe maze niba byanga bigarukire bazaba bakoze ibyo bari bashoboye n'uwoza abishye kubera iki ngabasore tuvunika tukajya koza amasafura tukajya gutwara amatraka iyo muri Amerika tukajya gutwara amamodoka twajya gushaka abakobwa bakatubwira ngo izi mwana ugomba kuzigira gutya ngo kubera ko umukobwa wacu yarize urya no gukuma umukobwa ntuzagendere ku mashuri yize uzagendere ku micumu bibonaho ugendere ku myitwarire ye ugendere kuri discipline afite ibyo by'amashuri se wabo bara